ntinza kurongorwa n'umubosi nakoreraga akazi ko mu rugo ndi kwa Kayiranga. Yari afite imbwa y'imboro. Uriya mugabo Kayiranga niwe wakurongo? Umva yarandongo yayishyira niwe wagusebya? Niwe wansujyuwe ndagenda ndababara ndababara. Uriya mugabo Isimbi umbwire wemeye ute kurongorwa n'uriya mugabo? Nanjye nari mfite amatsiko yo kurongorwa kumva ukuntu imboro imera, kuko numvaga abantu bose barahirira ngo ubu ngo ndataha ryari ngo ndongorwe ndataha ryari ndongorwe ukagira amatsiko nkajya numva ni nk'indirimbo mbona ufite amatsiko nkajya nanjye numva mfite amatsiko. Urabizi iyo utarakujyamo uba wumva ufite amatsiko yo kukurongorwa cyangwa yo kuyibona gutya ku maso ku maso. Ehe njyewe yasanze ndi kubiganira uzindi muntu kuri telefone. Kuvuganaga nande? Navuganaga na Garasi kuri telefone. Ndamubwira ati se Garasi ati wowe kurongorwa wabuze uko bimera? Arangije barambwiye ngo hehe wahuguriye n'igicucu ngo ni wanyu ni n'abarozi uti niba utararongorwa uti ntabwo urarongorwa ahunga nuko nguko ati sindarongorwa. Ubwo bosi yari ahagaze inyuma muri tuwarete ari kubyumva natazi ko ahari. Aje ndamubwira ati ngara ntabwo ndabikora ariko ndashaka kuzapima amahirwe nkabikora mwumva ukuntu biba bimeze. Abantu bose mba numva ari nk'indirimbo n'indirimbo n'indirimbo mva biraryo happy birthday ku mugore ngo ndataha ryari njye kurongorwa. Umugabo wanjye araza ryari ndongorwe? Umugabo nawe tumugore wanjye araza ryari ngo ndongorwe? Njye numva ni ibintu byiza, njye numva ku kajambo ko kurongorwa ni byiza cyane. Noneho ubwo rero mba ndamukopye mukopye mbona bosi asohotse hamwe nakubwiraga kuri tuwarete. Abaranyitegereje cyane nambwira ati se Shanta ati ibintu mwari murimo ni ibiki? Mva yakumvise mva yanyumvise nshaka kumuhakanira ati mbwize ukuri kuko nabumvise. Yangije ngiye mubwiza ukuri ati ni inshuti yanjye naganirizaga niko mubwira ati se ko njya numva abantu ngo kurongorwa kurongorwa byaba ari ibiki? Noneho bose nabo barambwiye kurongorwa se ngo nabyuze waba ugeze aho ngaho utararongorwa se ntibabikora bate se ati ni ibiki? Arambwira ati none se waciye imyeyo? Aje ndamubwira ati hoya ati none se warongorwa gute utaraciye imyeyo? Ati rongorwa ariko waciye imyeyo. Abarambwiye ndaje ndamubaza ati imyeyo se ni yayindi kubura imboga ni iyihe? Ni za nusu bajya kuvunagura barangiza bakazishisha? Narijijishaga nyine kugira ngo numve kuko njye navuye mu cyaro iwacu narayikoze ntawabana n'abakecuru ngo babe kutakwereka ukuntu baca imyeyo. Nanjye nkajya mwibajisha ati se ni za nusu bavunagura cyangwa ni ya mikindo bagiya n'ubundi bagakubuza? Arangije arambwira ati ngo hoya ibindi ni imyeyo yo mu gitsina baca yewe kugira ngo uzane amazi. Amazi si igitsina kizana amazi, nigira igicucu cya danje. Ngo hoya amazi umugore cyangwa umukobwa iyo bamurongora azana amazi. Niko yambwiye ati iyo waciye imyeyo nubwo uzana amazi, utayiciye ngo buri mu kagatare ati none se nabyo bibaba mu kagatare? Tewe tuno ushake uze nkwere ku kuntu babigenza. Ubwo nyine we yagumye kumbwira arambwira akajya ambwira ati bigira n'amazina ndandangije ndamubaza ati se nabyo babyita amazina nk'ay'abantu se nk'ay'ibisimba nk'ay'ibiki? Arambwira ati bigira amazina nyine byabyo nyine yihariye. Nakajya ambwira ngo ninkuremo umwereke ngo mbwire uko cyanjye bacyita. Yego mpane yanjye ndashyira amubwira ati none se ubu ntinye kwereka urambwira uko bacyita nta kindi kintu uri burebeho na n'ikindi kintu uri bukoreho? Ati nta kindi amatsiko yuko kurebera icyo ari cyo. Numvaga njyewe kuko nyine nanjye ari ubwa mbere nari mbyumvise nahise ngira amatsiko nkuramo. Nakuyemo byagenze bite se ubwo kugira ngo ukuremo? Nyine yagumye kumatiriza ngo mwereke ariko kumwereka njyewe nkaba mfite isoni zo gukuramo mwe kubera ko yari bosi
nagira isoni zo kumwereka none umutima kanjye ati namwereka se akabibwira mabuja ko namweretse cyaka nabishaka cyangwa agahita bishaka nta mumarira iki kandi nari mfiteho n'ubusya nkagira isoni zo kumanura ngo mwereke ataguseka ngo atanseka ko mfite isya ngo umuntu w'inkumi agira insya nyine bose akambwira ati kuramo ndakugurira byeri ati dore ko byeri nanjye ariyo bandogeyemo urayikunda ndayikunda imba nkuyemo yamaze kunyereka bya bitanu bya byeri kwaye bitanu bya byeri tukuramo nkurebere tukuramo nkurebere ubwoko bwacyo ubuntu banacyita n'izina ryacyo nkuramo maze gukuramo kirahariye ndamwereka arambira ngo bakita umushokani yesu tashya namubwira ese namubaza ati se umushokanyo bumeze gute arambira ati hindukira mwereke uko umushokanyo bumeze ndahindukira nambaye ubusa n'utuburo nari naranabyibuha natubona mfite ntumva akozeho ku kibuno tidore umushokanyo wawe tidore ahantu kibera ngaha kibera mu kibuno ndanje ndamubaza ati se icyo mu kibuno cyo ntabwo bakirongora arambwira ati barakirongora ati none se ikivu kiba kimeze gute ambwira ukuntu kiryoha arangije arambwira ati none se uri bume mbanza kugira ubwoba ita mpindukira nyihindukira ngiye kwambara namuteye umugongo urambara yambara nimara gushyiramo ikariso ndebye inyuma mbona bosi yashyutse imboro yabaye nini cyane kayiranga mbona naniyo yari afite arangije ndavuga ati kamwaka bitanu byanjye yambwiye ngo mwerekereho ambwire izina ryacyo ataza kumbwira arabima ari uko muhaye ku gitsina mbo bya bitanu narabimwatse nimara kubimwaka arambwira yarabimpaye noneho arangije arambwira ati nimuhe igituba ame ibindi bitanu bihure n'icumi ubwo babiranyica ndavuga ati mu mutima da atazabibwira mabuja ko muca inyuma kandi yahita nanyirukana n'ukwezi kutagezemo nawe ntiyanamvugira ndapanika ndamwima ariko nkajya ngumye kubaza garase ukuntu oya yagiye mu nzu nkajya ngumye kumubaza ati segara tubungubu ko neretse bosi igituba cyanjye akaba yambwiye ko bakita umushokanyo atubu namuha tuzabura ubwenge ngo kireke iwanyu njye nakubyeye atikireka nimba iwanyu baroga ugura aho ngaho ngana uko nguko utararongorwa ngo mve ukuntu imeze atereka nkubwire ati biraryoha shaka ati biraryoha n'ikintu kiryoha nkacyo kandi nanone niba igushyiramo atuzajya uhora ubishaka mpita numvangiza amatsiko icyo gihe nari narageze igihe cyo guhitamo ngo nkundane neza numve nibirekuye neza noneho uko garase yambwiye uko nanjye ndavuga ati po reka nanihere bosi n'ubundi bamemba agatubutse wenda ibyo bitanu nashaka ariko ko binyongera niyumvira uko bimera wenda nawe niyumva agikunze azabwira madamu banyongeze umushahara ubwo nyine nyemara kubwira garase ati ngiye kumuha n'ubundi ibyo biceri yaragiye kunshyiriraho birorere niyumvira ukuntu bimera ubwo garase mba ndamukubye mukubye mbona bosi n'ubundi nawe yari akiri aho hafi aragarutse asanga aho nari ndi kogereza ibyombo aba arambwiye ati se wumva se kumuha yabanje angurira inzoga ndanywa nanjye njya muri mudu arangije arambwira ati se iyo myeyo yawe ari mitoya ati ntabwo wareka ko mfite imiti ntabwo wareka nkabanza nkagucira imyeyo wenda nkazakirongora imyeyo yakuze arangije ndamubwira ati nabyo nta kibazo nimba uyifite wabinkorera
kunywa cya kubona azanye imiti arambye ngo ninkuremo ngacire myeyo kwagiye mu nzu nticiriye mu nzu icyumba cyanjye ngeze ku buriri nkuramo ikariso azanya twa tuvuta sinari nzi ngo ni amavuta y'iki ansigiraho uko nsigiraho nkajya numva ka gashino kari korohe karoroshye cyane njya numva kari kujya kanjya akajya kurura nyine biringaniye bitari na cyane njya numva karoroshye nkajya numva nyine uko nari kujya agenda nyine agakoraho nkajya numva ni byiza umutima nkajya mvuga ati yaba bya bintu banza biri bukunde ashoje gukurura akajya agenda nyine nera shingo njya numva ari kunywa akora ahantu hose kutubere hehe no kugitsina hose nkajya numva nanjye ni byiza nkajya numva nyine nirekuye ndavuga ati ariko mana nubwo ngiye gukora amahano mana undengere ntigiye guca mabuja inyuma mu mutima wanjye nkabivuga nyine mu mutima bose atabyumva kuko nyine amaze kunkarisa amaze kumva nanjye ngiyemo wese amabwira ati noneho umubiri uranze ati noneho nawe ndongora bigira inzira mbo aba abariyambuye ukiyambura mbonye imboroye ndavuga ati mana uru runtu rureshya uku nguku ati niba ngibi bajya bavuga nkumva ni byiza mbo agenda yishyiramo gake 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 mpaka yose yinjiye mbo akajya ndongora nkajya numva ndi kubabara uko asunika nkajya numva ndi kubabara noneho yasa nk'ukuramo ngo ari kugikubita ngo niko ngo bakita babyita nkajya ndumva ndi kubabara mvuga ati semana ibi bintu niyahuriyeho ni ibiki ararungura ararungura noneho ashyiramo umurego ararungura ararungura aranyaza neza arakinyaza neza noneho hahandi yarangije nanjye ndarangiza kubyuka birananira nkajya noneho nanakicara ku buriri ngumva mfite isereri noneho se nk'uwegutse gakeya mpagurutse hahandi ikibuna cyari kiri mbona havuye amaraso ndavuga ati semana mu mutima ko atari igiti banjombyemo nkaba natagiye mu mihango ibi ni ibiki ibi ni ibiki nzanye mbo ubwo nyine yari amaze kwibaza ibyabo maraso ubwo yari amaze kubyuka yagiye ndavuga ati semana aya maraso ni abanyakuye hehe ko nta giti yansizemo nta n'imihango nagiyemo ubwo mu kubyuka ko amaze kugenda ndavuga ati si koko mana ibintu bimbayeho ni ibiki ko ari njye wabishegeye ndabyuka nanjye mfura ya mashuka ntinaryohewe ariko mu kuryoherwa nkaryoherwa mbabara nabyoherwaga mbabara rwose numvaga nyine nta kibazo mfite ikibazo ari cyo kubabara ubwo rero no kugenda nta n'ikintu yigezamo nta kintu yambaye na bya bitanu yari yambwiye ngo ari bumbe ntabyo yigezamo amafura amashuka ndayafura maze kuyafura ndayanika aruma ubwo ako kanya ndi mu cyumba we yagiye ntarabyutse mfata ya mashuka kubera ko yari yagiyeho amaraso ndayazinga neza maze kuyazinga nyarambika aho ngaho nanjye njya muri dushe mfata amazi n'isabune ndakaraba mu gukaraba nashyira amazi mu gitsina nkajya numva biri kunge nanagenda nkumva ndi kubabara nkavuga ati semana yanjye kurongorana bavugaga ni biriya bibyara ndavuga ati reka nkarabe nta kibazo bigumye binge wenda ndakira ndakaraba maze gusoza mfata agasume ndihanagura ndisiga naho nsigaho utuvuta ngo numve ko yamishimo yarekera aho kunge bari bayikuruye uko biri yari yagerageje noneho ubwo nsizeho twa tuvuta bisa nk'ibyoroha nkajya mvuga mu mutima ati si ubundi nongera ntabwo bizongera kuba nkajya numva akajwi kari kunsubiza ati hoya ati ntabwo bizongera ati impamvu byakuriye ngo ni uko ari ubwa mbere nawe hashize iminsi ibiri kubona aragarutse n'ubundi nabwo yansanze hanze ndimo ndivugisha ndangije mpita nitanguranwa nindi kumva umunwa wandiye nitanguranwa ndamubwira ati cyasigaye ikingi imishino yarandiye kugeza na n'ubu ubuse ubu ninongera ntabwo bizongera kundya arambwira ati ni uko ari ubwa mbere kandi wari utaranamenyera arambwira ati rero nari nkuzaniye andi mafaranga tuwongere unyongere kuko numvise atumbyoheye arambwira ati noneho da urabanza uyame cya gihe warabinkuza urambwira ngo urangurira byeri ntiwayingurira ahita ambwira
kandi wuzaniye senkani tibihumbi senkani ndavuga ati pe nimba ari senkani ndayaguha nzahite nahatu kuko nubundigisha amafaranga n'abanyagwije bo amafaranga ndamubwira ati noneho banzu yame nyabike nimara kuyabika ndahita nza nubundi wongere warongeye turabikora kuko narindi kumva numvaga ari byiza ubwa mbere nabikoraga numva ari byiza ariko bikanjya nkababara numva nandyohewe amafaranga arayamara yambarira ibihumbi senkani ngo amaze kuyama yari yazanye n'inzoga mu dukapu mu gakapu ndabanza nyine ndayinywa mfata kariro nawe afata kandi noneho tubikora nta n'ikintu twikanga sana umva yayishyizemo yose n'amabya yose aragenda afata inyuma neza sana aranyaz ndagenda nanjye ndagenda ndamunyarira koko aravuga ati ntuzagira umuntu uha ntuzajya unyenera ujye umpamagara ngo nze nkuswere nkunoze wahasanga wenda wataramuryoherezaga nk'uko unabimukoreye nyine ubona se namuhaye umunsi wa mbere umunsi wa kabiri aragaruka yumva ndamubyohereje arabizi arambwira ati ninkajya ngira ikibazo nzajya ngira ikibazo njye muhamagara tino yajya bari mu kazi azajya ahita ategaze kuko ngo ntabwo yaza n'imodoka ye bavuga ko agiye mu rugo kubyamana n'umukozi we tuwe yajya afata akamoto akiyizira ku kazi ubwo ngubwo tuba tugiye mu nzu tugera mu cyumba nkuramo yankuriyemo ikariso nanjye mukuriramo ubogisa urumva twe turi guhana amakeya n'ubundi n'abantu twamenyeranye akajya ambwira ati shati cyiza ni hano nyiswere imyeyo n'ubundi yari yarakuruyeho cyariyongereye n'ukiri no kunyara neza nta n'ikibazo akajya ambwira tumva tujye umpamagara nyiswere nyikubite nyinoze ati imyanda yose ishiremo ndavuga ati kabisa ati ntabwo iwacu baroze ntabwo baroga koko ubwo nyine y'amafaranga yari yayamaye ikibazo nari mfitanye nawe arongera ariyambarira nazanye amazi mwogereza imboro ye nawe aranyogereza igituba cyanjye aranyambika nawe ndamwambika mutera agaparufe arongera aragenda mu kugenda noneho numvishe hashizemo isaha numva umushyuko uramfashe avuga ati subu numva noneho cyamaze kumenyera cyashyushye subu ndongera muhamagare ari ubwo akihava mu minota ibiri yewe tubuze ko abari ugukunda imboro ko abari ugukabya ndavuga ati ariko amuhamagare siwose uwo wanyiteje jya muhamagara ahaha nimara kumuhamagara aba arambwiye watumva ati fata amazi ugisukemo tikiri bugire kiri bukonje tuzongere ejo arayinyima kandi koko wareba mu minota mirongo itatu ahavuye ukongera ngo ugahamagara ngo urashaka indi mboro nasutsemo amazi akonje nk'akarindwi numva kiratuje ariko umushyuko namaranaga noho bajya kubyama n'umugore nkavuga ati yaba ari njye twari turyamanye nkajya numva igituba kirimo kirangira kirimo kiraza umusongo ugira gutyo mwibaza ukuntu bagiye kurara bamutera imboro yanjye kuko n'ubundi navugaga ati n'ubundi nanjye amaze kuyitsindira ndayizi kandi mabuja ari aho yasamye azi yuko namunsi tene n'igicucu nanjye nkamucunga yajya mu kazi mubwira ati wijijishe umugeze ku kazi n'ugaruka uhita ureba ukuntu ukata nyine nanjye zombike mwayanjye nuko yabigenzaga ubwo nyine nawe yari amaze kumenyera ko ndi umugore wo ku manywa wa ku manywa ariko mu kubikora nyuma tumaze nko kubi tumaze nk'amezi nk'abiri mabuja aza kubitahura araza aranuka nuko shanta nuko yahamagaraga telefone yiwe nayifate twibereye mu byacu yajya mu kazi umugore yajya ku kazi kumureba aho yakoreraga akamubura bakamubwira ati nyamara agiye mu rugo tuyafashe moto ngo sinzi ikibazo cyahabaye ngo ikibazo cyahabaye ngo uriya mukobwa atambwiye ngo ni igiki ngo ni igiki ubwo nyuma nyine n'ubwo nyine yavuze ati ibyanga bikunda ndi bubarogeshe kandi ndabona ibyo mwirirwa mvuga ati sura agiye kudushyira ku musozi bose aravuga ati rwose naguciye inyuma ninyura aho byakanyuze nasanze uyu mwana w'umukobwa shantara kuru umugore kubivuga uko nguko abaransaranye ashyushya amazi nanjye nshyushya ayandi ngo urayamenaho nanjye nyakomeneho kanyuka
nibitutse bijyanye ndamutuka turi uragashuri nagaturi nagati tubeho urumwanda twaruzi ukuru rugo ariwe uzarwegukana wenyine tinanje naje nati nanje naje nje ubwo nyine bose nyine aratureka nyine abone ukuru turi kugurukana nyine turaho ngaho umwami sakamwe nyine aragenda ndarusigara narusigayemo nyine bakajya bantwera nkamenya nabana ubwo nari umugore nkabana umukozi akanamemba umugore mukuru aragenda nabajya gushaka izindi mboroze erega namba rimwe baho akuzi yuko iyo warongowe bwa mbere uzi kutagira amahoro ni amahoro ugira igitwagi waragishaka gishaka gishaka ukajya wumva warongorwa buri munsi buri munsi oya nago nararanaga nawe nararanga mu cyumba cyanjye n'ubundi ngo abana azabireba nabi bose uyo yanshakaga we yahitaga ambipa kuri telefoni nihita amenya icyo ashaka nanjye ngafungura agahita aza agakinga icyumba cye bakagira ngo arimo tugakora ibyo twakora ubundi mu gitondo saa 11 nabwo akagaruka